Uko tayari, uko tayari kapo. Ewaniso. Tunzu the Supreme. Wanako batio watu ya tayari. Mbrizi Alec akazaza mbra numero 6 ni mgongoni kabisa. Mbrizi Alec ya namba ineza pia atari gono ko gaunda zineze Mbrizi Alec katuza tukirebe Rafael osale orse hebe vamungita Rafael osale orse mutoto Rafael osale puriti vishasharia turitsi bishashe byimiriro hebe kwa Rafael Rafael aturitsa nari kizungira zagaranye mu bushya yakoza mi bamwitsa Rafael Rafael oxe sorry we ori se mana nyagasana zica nabantu kuri dread nziza cyane ndetse na tatu nyinshi cyane Rafael osalose bifika po bamwitsa Rafael ashimira abafana ku kantu kagafosi ka Air Force mutibwe n'umunyacyangu byatari Rafael osarorise kubita akantu hariya kakantu kakadenka ariko fasinye nazica abantu fasinye azakoresha abantu amabara babarira Rafael osalwe olisie azambara numero 7 mugongone kabisa abantu baba Cristiano kabisa ni numero ni code 1 Cristiano Riz umva wabita Messi shambo bari Petit Messi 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 wa Faustino Messi wa Faustino Messi wa Faustino Messi wa Faustino atambuka soza bari mugabati ati ni we mugufi dufite muri squad yacu Petit Messi hano kabisa Petit Messi Petit Messi mwana bareba kunda cyane mwana bareba baramukunda mwana baramukunda byatari kabisa yenda we na azina ririho nawe zambara 10 iri umugongo zambara 10 iri umugongoni abafana bo ni ikivu gikapu abafana bo ni benshi cyane ni benshi cyane babwati mucunguze uburyo umwete cunguze uburyo umwete kabisa cunguze uburyo umwete ariko ibintu byo kutandika amazina kizigenza Rashid kabisa Kalisa Rashid nono azica n'abantu turitsariya hano kujya kwekuri nako ngo babanzaga turitse ibishashi nawe ugahata ibishashi by'imikino ukaba ukaza uzubara bamwita Kalisa Rashid mu nshazano Kalisa Rashid hepe samara abantu ni mu bantu bi tupe n'umunyacyangu byatari Kalisa Rashid kabisa twenda turamufitinga fresh turamufitinga
nimo basore bagendaga hano hamagara bari ko mu minsi mikeya akaba ata yaramaze yadamaze ko mu kipe nationale ariko biri kose n'umpanga cyane kabisa turamwize Kalisa Rashid uyo arambara nimero zinga y'umugongo akamwe rero w'umukinnyi musha arambara nimero 28 umugongo apana kabisa Kalisa Rashid Kalisa Rashid uyo Tengoa Namero 28 mu mugongo aganira na president wa Rayo abanze no kujyana ikigano gicyaramubwati mfasha uzamurira feri ati dere barakwishimiye ewan cyane bacyo cyane ibiganiro nagari buri umwe wese abanza kugira kuganira anakomeza ajya kwifotoza Kalisa Rashid abantu ubona ko bamwishimiye cyane ajya gufata ikintu cyo dupikariya amashime santi sana santi sana santi baba Santi kwa Kalisa. Kwa shimiwe chani. Ngo noko gahunda zimeze basanga bagenzi be nyine. Aho bategereje abandi bose kugira ngo bazime gufata ipic. Ya squad yose 2024. Oyo mushehe w'umurundi noneho rero. Oyo mushehe. Amaswari yumvanye menshi. Kano kaka. Natsanga kabisa. Wayezu Jean-Pierre arabanza kumurikira abafana aramubwira ati mwamubonye, mwamubonye. Bamwita mvuye kwa. Mvuye kwa. Kazaba zambara na mira 18 mu mugongo kabisa. Uye kure na abanza ajyana ikiganiro turabona uvuye rono kuno ibintu bigenze nizere kujya gukora fere ati no worry bro ati naje kugatima ariko Yusef araza ryari mu gatima umuntu bita Yusef Rab araza ryari ko mbona ibintu byakomeye uwo bita Yusef Rab Imana maso yigetseho yenda Imana rero akazazambara gatanu mu mugongo kabisa halalala basana bo mu by'ukuri barishimye dore abatera ngo nyine bazakomeza na ekipe ya Rayon Sports uyu mwaka w'imikino ni Canari ni Top Life ya Mr. Easy Metro Life for the Quesa Collection Quesa Collection Costinho niwe yabaye MC cyamugoye ariko yakoza feri nyine bya yasonizasiyo ariko agiye yiyaminiya kabisa Costinho Dare Jean Paul Nkurunziza nawe ari muri protocol ibintu byose abikora neza Jean-Pierre araramutegereje karebe uko bigenda ndendaje what's bad is coming hari kaba koga bose nibeza koko babarira babarira tiene babarira tiene kabisa bamwita iraguha haji Shehe wa hatari aja zambara 29 umugongo nimero yake ya Fez oyo ngo ni mubi cyane izi nomero ni z'abantu bakapo 29 aka kaka iraguha haji ari nako
nawe afata ifoto hari ariko nanone ahita usanga bagenzi be nyine of course mutaramu ninde noneho oyo mutaramu ninde mukapo masarera twiza cyane kabisa physical fit bakwetuka Adidas physical fit kandi tumu fitting a fresh kabisa questa correction che si dice avanza bamwita soye sang numero 19 rero kabisa kahe yumvandimwe soye sang ararara soye seno ararara bamwita simba baba simba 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 bamuturikiriza ibishashi ararenze nago mwabinkora simba muturitse ibintu by'ibishashi hariya ngo bita simba muturitse ibintu hariya kabisa simba aravyenze bite tuno ko kutamutwikira niko kabi mosaye seno simba kabisa ararararara amubonye kiper fit kandi kabisa kuko ito mukabona mugende muhaye inkweto mugende muhawe ikintu bita icyangwe mugende muhahe ikintu bita icyangwe umufana we ni ikivu umufana ni ikivu simba arambara trend mugongoni musa isenu na miro trend mugongoni nuko bimeze tayari nuko bimeze wubari sami gasongo gasongo motu mrefu sana motu mrefu sana tiene tiene motu mrefu tiene gasongo he's coming dutegereje Yosef bategereje umuntu bita Yosef ngo ati bimeze bite tipe arakeye cyane kabisa ariya kuva kwete no mu batipe nanjye nemeye kabisa nanjye ndemeye nanjye ndemeye rudasigwa bita rudasigwa yari yambaye neza cyane niwe nomero ya mbere wowe ubonye arinde byandike muri comment ninde yambaye neza kurusha abandi golazo ninde yambaye neza kurusha abandi parafe red carpet ariko abakobwa bari kwisubira ko imbona bose basaba imeze bite aho koko bari kwisubiramo atusiyo ararara kano ka ya force rwose ubona ko bakayobotse cyane ye baba we ogera is coming mana mba bari mu nimero vuba tuta uwo bita ogera bamwita Charles Bale azambara number 9 mugongoni tipiko number 9 Charles Bale tipiko number 9 Jean Fidele bajyana ikiganiro ambwiye ati urabona barakwishimiye ibyo uzakora byose uzakore affaire ndashaka wini ahita ajya afata ifoto tugiye kwirebera Ogera Drakem Ogera Drakem umuntu yaguzwe n'abareyo hari abaturitse ibishashi Ogera wacu abafana niyo ndirimbo niyo nyikirizo Ogera Ogera wacu bamwita Ogera uyu nguwo ntago abaho Ogera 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 n'amatarama yaguzwe rwose n'abafana rwose ibyo byo nimubimukoze baturitse ibishashi Ogera Drakem kutuntu kudushokora kutuntu kudutentire barabanza baranaturitsa hari niyo urenze baraguturikiriza
ndamwita ogera ogera Joachim ogera dora bafaranga bariya reba kunwe tobita bayita nguki bayita dio home ogera hebe no mukapu wambaye tiyoro ibindi mu byo ibintu mu byibagero ibintu bya force wapika bisa ogera no mustari ogera ku kintu cya dio home kabisa ni tayari bayita dio home dio home iriane ewa iriane torari babarira ibintu bya no bya za force wowe angani bamwita Oja Joachim mwana yiguro rwose naba nabafana ba ekipe ya gikundiro azyambara atran mu mugongo na kibazo imwe ya Messi muri Paris Saint-Germain nacyo bimutwaye bamwita Oja Joachim man uwo bita Jean Fidel amuganiriza ati Ojero urabona bino byishimo ati genda ukora feri nica ababwira gusa nakindi eh kandi ikiganiro bakigirana n'abantu mbarwa ikiganiro eh bakijyana n'abantu mbarwa retsi ariko umuntu bita Yusef araza ryana umuntu bita Yusef araza ryana umuntu bita Yusef the bar is coming eka turebe reka turebe capitano bamwita capitano bamwita captain rwatu bya Abdul rwatu bya Abdul turitsa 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 rwatu bya ye Abdul bamwita rwatu bya Abdul hey yeah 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 captain we have yose Defensore anterior fixile novo machine uriya ni isaso kuri force nziza cyane uyu ngira wati ngo rwatu rya buduru umwe bw'ibyo bintu mu byihorere kuri Jordan Jordan Trenestre rwatu rya buduru none no kujya gukora ibintu binarenze n'ibizungereza bibiri n'ibizungereza bibiri na bintu bya danje kabisa rwatu rya buduru no umuntu uzanye ibizungereza bibiri mu byumve ampani bintu byo mwibwira kare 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 rebe yo mwatsa eh rwatu je Abdul we've so god baby gosh is going eh bana Jean Fidel amusuza ati captain nero ibintu by'amakosa wapi kabisa ati ibintu by'udukosa twatu nacho ibintu by'udukosa twatu nato kabisa ati wapi rwatu je Abdul ya fosi n'ahantu muhizira mujye kuri Instagram yanjye murebe iriya iriya nyumwe turwose girwa n'abantu bajya cyane ni igisiga ndetse n'umuntu bita bita kapiteni Abdul ariko noneho umuntu agiye kuza noneho byo ni ibindi bindi aho agiye kuza byo ni ibindi bindi rwose babanzana mwambika brasari Jean Fidel wa Yesu amwambika brasari ati we kapiteni bagira icyizere komeza ode your pride komeza uduhe your pride kabisa bamwita arwatu cyai Abdul kuri Jordan imeze nk'igisiga ndabona birasa eh pambara nka bastari ndimuje mu mbabare se nkubeshye niba kiba bikora bino biye ibi ni fitumwe ariko ewa nabafana bo ni bench cyane kabisa ni bench cyane wabita Jean Paul Nkurunziza ambwa ati yandi banza ufata ifoto ubundi sange abandi bakapo ati iyi stade no kuzajya ubimariramo ati ubundi brasari yambare neza nakubwira iki ariko ugiye kuza none wamenya ari ishaniro mashezami rwatu bya zambara kane azambara namba nko mgongoni namba yine mgongoni kabisa uwo ni rwatu bya Abdul utarayifatawe nabi nabi mukore subscribe mwihuse cyane ibundi bintu bigiye kuryoha show zose hano ku masterde turaterekaho world star 250 yo fe turaterekaho